Do, n'uyu nguyu niwe nakubwiraga. Oya se. Niwe nakubwiraga, man, niwe wandiye isambu yose, ndakurahiye. Yesu we! Umva se, mbabarira umbwire, uriya mupolisi tunyuzeho ko muri wagira ngo ndamuzi? Ariko si umuzi aga, nawe ugira ibikabyo, ubu amenye rero none n'umupolisi. Kandi ntibikunda, urapinga yanyegera y'umupolisi, ndayizi kandi. None yose n'ingegera. Ehe, manuza ibintu yankoreye. Ni sawa fana. Makuru? Ni meza. Ko tuvugana ureba hasi? Hmm? Ko tuvugana ureba hasi, uri kwisha ibiki? Nta kibazo fana. Urameye ukahasiga? Urameye ukahasiga ushyira. Gira vuba vuba sha. Nta bibazo fana. Ibyo bigofero se n'ibipfukamunwa kuramo byose. Kuri kunyura ahangaha, ntabwo wabonye amategeko ari ko umuhanda wafunzwe utari gukoreshwa uyu nguyu? Ntabwo wabonye ko uyu muhanda wafunzwe utari gukoreshwa? Wafunzwe? Ntabwo wasomye se? Wapi fande, naje nirukanka, ntabwo nigeze ndeba. Ni hari imodoka. Waje unirukanka uko wishakiye. None mbabarira rwose, ntabwo nigeze ndeba. Asore, urabona ukuntu uturutse hakurya iriya wafatiyeho, nta nubwo ujya usoma? Ntabwo ujya usoma ko nzi ko amabwiriza baba bayatanze mu mesaje atandukanye? Uyu muhanda wafunzwe, ntabwo uri gukoreshwa. Uri kugana hehe? Njye naraye nijoro, ntabwo nigeze mbisoma fana. Nawe wananywesha. Ntabwo inzoga. Ese ko tuvugana ureba hasi? Reba mu maso, reba mu maso. Asa nk'umuntu Rwose nuko naraye nijoro. None se niba uri muzima, ko utasomye amategeko ari hari imbere, ntabwo wabonye ko harimo ibyapa byo gufunga umuhanda? Ubundi unyuze he? Iyi moto unyujije ko nzi ko umuhanda hari imbere bafunze? Nyine nciye hariya. Namanutse hariya. Uri muzima sha? Ni muzima fana. Ntabwo wanyweye? Wapi pe, nuko naraye amajoro rwose. Mwupime, mwupime. Ntabwo nanyweye rwose fana. Ubundi se ugira ibyangombwa? Ugira ibyangombwa? Ndabifite. Wowe ugira ibyangombwa? Ndabifite rwose. Zara hano. Bya moto. Zara hano byose. Gusa ushaka mbona uri kumpa permis, carte jaune, assurance, autorisation iri he? Eh? Autorisation iri he? Autorisation se? Rwose. Zana hano vuba vuba sha, ndi mu kazi, uri kunyereza, wa genda utagendana ibyangombwa. Autorisation rwose fana. Gira vuba vuba. Eh? We uri muri ama permis, carte jaune ndayibonera hari, assurance irahari, autorisation ndayishaka. Rwose aka autorisation yambwiye ngo arakagura rwose boss mu gitondo. Iyi moto ntabwo ari iyawe? Ni rwose nakarobye pe. Nyine yambwiye ati Ushaka guha autorisation? Nyine yambwiye ati wowe kashije, sibyo? Kandi ntabwo ni kuburara rwose fande, tujye tugira impuhwe. Nta. Nta kibazo, ubwo ariko hano muraza muzi autorisation. Rwose mbabarira rwose. Nta bintu byinshi gira. Ndakwinginze fanta, ndabona ukuntu byagenze, sibyo? Kwanza buveho bo bicaye hariya. Nyine ka tuvugane, nta kibazo. Vavo wicaye hariya. Vavo wicaye hariya. Turavuga n'iki? Ujya kunziza ka autorisation ko nyine koko. Autoriza. Assurance ndayifite, permis ndayifite, aguze umwe kugira ngo tuzabigenze ute? Aha turi mu kazi sha, nawe nkawe. Ese ubundi uri muzima sha? Uri muzima? Ndi muzima, fanta. Urabona ukiri umujene ukiri mutoya. Ndi mujene se? Ubu agahinda mfite rwose, fanta, urakazi mwara. Agahinda k'ibiki? Mwara, aho nciye hose muranyandikira, aho nciye hose muranyandikira, aho nciye hose Telefone? muranyandikira. Ubuse nzamenya ari iki? Ufite telefone? Cisha bugufi tuganire. Eba we. Ufite telefone? Nayicaginze handi nari nasinziriye we. Niyo nyicaginze, ariko rwose nako ndayifite pe, ndayifite pe. Kanze nsubireyo rwose, nta n'undi kumusubira. Subira ujye he? Urasiga moto ariko. Nta n'undi kunywa agakoma rwose rwose, fande. Urasiga moto. Eh? Urasiga moto. Oya gusa mbabaye gusa, nawe uza mu kigo cyane. Moto ya mbere barayitwara, iya kabiri baratwara, ubu ni iya gatatu kuko mvuye. Ihangane rwose, nanjye noneho muke naho kurimo ntuzunza sinzaza guhagarara nzajye nirukankamo. Nakubajije ibibazo byoroshye. Ufite telefone? Telefone rwose, fande, rwose telefone ndayifite. Ashobora Iyi ngiyi rwose, si ngiyi rwose ndayifite. Ntabwo ubundi nari mbizi ko nyifite rwose, ndayifite pe. Perezida. Avana ambabariye ko. Wanesheje umutwe kuva kare unayifite. Nyine kumva kumva tuba twambaye imyenda myinshi, se subire se subire, kumva nyine tuba twambaye imyenda myinshi, ntabwo twita tubona ikintu. Kandi nakubwiye ngo wanywesha. Ntabwo nanyweye pe. Uri gutwara wananyweye. Ntabwo nanyweye pe, ntabwo nanyweye pe, kuko sinanywa n'inzoga rwose, fande. Sevingi iyi nimero. Yego, fande. Kuki mukunda ku ruhare? Nahise ntabwo tuba turi kurwanya, fande, nayisevinze rwose. Mbabara rwose, nanjye ntabwo nzigera nk'umwana pe, ndareba uko mbigenza pe, ariko mbabariye rwose rwose, fande pe, ko mbizi ko ibyo nkoreye byiza nanjye rwose. Uze gutuma nkuhamagara. We, ntabwo umpamagara pe. Uri koko nagufotora. Ntabwo umpamagara, nanjye ndibwiriza. Ufite na plaque yawe. Caho ugenda ugenda ibyo urabyambarira imbere genda. Huta. Kanze ngende pe. Huta. Hano ugera imbere umanuke mu muhanda uri imbere ntukomeze imbere, imihanda bayifunze. Genda. Rukanka. Meze neza. Wowe utambuka n'aya masaha se uri kwerekeza he? Hari umuntu nari ngiye kureba hano hepfo. Aya masaha? Cyane. Ibitega se. Ntabwo byari ngombwa ko yari hafi. Gusa nk'umuntu unaniwe. Ntabwo naniwe, ni uko aribwo nkibyuka. None kuki unyura ku bantu utabasuhuje? Ntabwo nabitekereje, ntabwo, sorry, mwiriwe ariko. Ariko wari wambonye. Oya. Tuvuge ko uciye hano utambonye se? Umutima wari uri ko aho ngiye. Utangiye wabishije. Mbabarire. Babita abandi? Nitwa Agape. Aga. Ufite izina ryiza. Murakoze. Ese wari ugiye kureba n'ishyashya ko umushyitsi wambaye neza nk'umuntu ufite agasohokera runaka. Ariko sinumva ukuntu umukobwa umeze nkawe agenda n'amaguru. Se wajya gufata umushyitsi ukagenda n'ikinyabiziga? Ntese. Oya. Biba ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa kumanuka n'amaguru se uhuye n'ikibazo. Nta kibazo nahura nacyo. Reba ku musore ukuntu umeze uvuge umanuke n'amaguru, ntabwo byumvikana. Ubuzima busanzwe ukora iki? Kubera iki uri kumbaza akazi nkora? Ibintu bisanzwe se, reka twe no mu kintu tuba dushinzwe biba birimo n'ibyerekeranye n'umutekano w'abaturage byose. Nibyo byari bitumye umpamagara? Ibyo ni ukukubaza bisanzwe, ariko ntabwo numva impamvu wahisha akazi ukora. Mbese ko numva bitari ngombwa ko nari ndi kwihuta? Ese guhagararira ishuri no kugira catégorie bihuriye? Gusa nyine ndabyifuza, ni uko nkora buri gihe bikanga. Ubu ngana icyo nta permis ugira. Ese kuki utuma bakujyana kuriya wagira ubundi ikabakugurisha? Niho nari nabonye code yaho. Okay. Nta kuntu se wampa nimero yawe ukazamvugisha ubutaha? Nimero? Eh. Ubwo waba ushaka kumbwira? Ni ibintu byoroshye, wowe wajya umvugisha nta kibazo. Nawe ukora muri bariya bazitanga se? Ese uri kubona mpagaze hano, polisi uhagaze hano ku muhanda, biba bivuze iki? Gukora akandi kazi mfite ko gukora. Noneho wayinshakira? Okay, byaterwa n'uburyo witwaye. Ubu byansaba iki? Ni ibintu byoroshye cyane. Urugero? Wowe nyine wampa nimero yawe ntari nako ndaguha iyanjye, twe ntabwo mu kazi tuba twemerewe gukoresha amatelefone. Ntaribi. Ukampamagara, ubundi ewana bizakurikirana bakakubwira nyuma nyine, wakitwara neza bakabuza permis ukayibona. Nagenda nta kibazo. Si ubwo ibyo bakubwira bikoze. Harya ni ibiki umbwiye? Nimero urayitwaye se? Nimero? Eh. Shyiremo hano. Ni ukuvuga ngo ugomba kubizirikana. Ndakwandikira kuri WhatsApp nabi. Ufashe simukadi ya kangahe? Ya mbere. Ndihamagaye, ndaza guhita mbibona, kandi ugomba kubigira hamwe, ugomba kurara umpamagaye, kuko saa 11 mba nasoje akazi ntashye. Ugomba kumpamagara tugapanga uburyo uzabonamo iyo permis, kuko ntabwo numva ko umukobwa umeze nkawe waba utagira catégorie nini. Nagenda. Kuko n'ubundi wabanje gucaho utansuhuje, urumva ntabwo wagenda utansezeye rero. Ndetse kubera icyo usaba ibintu bigoye? Gusezera biragoye se? Eh? Iwanyu nuko musezerana? Muga muratinyitse. Oya, jya wisanzura wumve ko natwe turi abantu basanzwe nk'abandi bose. Reka nta mpamvu yo gutinya, cyangwa se ufite iki cyo gutinya hano? Eh? Cyari kubona mbere gutya akaba byo bituma utinya. Nanjye ndi umuntu nkawe, nta mpamvu ufite yo gutinya. Umusezere gute? Nta ribi. Wigira ubwoba ariko witinya. Witinya, wigira neza. Hanyuma ukubahiriza amasezerano twagiranye. Eh? Iyi ndabikora. Nta kibazo. Kampamagara kandi ntuze gutinda. Akoreka manze menye niba ari wenda naba ndi gutuka umuntu ntabizi. Dusubireyo. Dusubire niba ari. Banza umbwire ibyo Ariko wakoze. mbanze kubwira. Suka cyagiye mva mu rugo ngiye gufata Egide ku muhanda. Narakumanukiye mpuye n'umupolisi wigize kasho. Nimba ngo bamwita nde, izina rye nararyibagiwe, ariko kuri nimero ye nanditseho ngo umupolisi ku muhanda imbere yo mu rugo, niko nanditseho. Noneho umuhungu wawe ndamanuka abaransifiye ati: "Garuka tuvugane." Abasore nawe nakoze iki? Abapolisi bo mu muhanda se bahagarika bafata abantu? Birancanga, mba ndakugendeye, ndahagaze, abaranganije: "Bite, meze neza?" "Yego." Nyine bya bindi byanjye, urabizi ko mpita nisanzura vuba vuba, ntabwo ntinda. Ubwo umupolisi wawe asigarana nimero, ati: "Uzanyegere tuganire," ati: "Ngushakire permis." Nanjye ndashya, suzwe amaze iminsi mani simaze Ubushyushye. gukora gatatu kose ndi gushya. Navuze ati cyaza ubu ngubu wenda bwa mbere na nyuma nyine ndahita nkabona agaperime. Umujene wawe arampamagara, tujyana nka bore nyine ahantu tunywa agacupa. Ansaba no ko dukora ibinyama, ndakimuha aranjye ndakimuha, noneho nyimuha rwose nk'uri kukikura. Aya waramukikura. Oya, inkuru ya danger, mbwira, perime warayibonye? Wahora n'iki se ko yandiye amaturu nka sa yandiye amafaranga, telefone yayikuyeho. Mbese nyine kuva icyo gihe duhura ya nyine urumva nahise niyandikisha, urukumva nsaba agakode ko gukora, noneho nkorera mu Busanza nyine, urumva niho yari yakoreye, ariko ntabwo ari we wankoresheje. Ndavuga ati byanze bikunze uyu munsi nubwo nsinzwe ariko arabijyamo akankuriremo. Namuhaye n'amafaranga 500,000. Ye aga, nta Buri muntu ujya buke urya njya kacu. Mani, buri buke njya mu kizamini. Nta muntu ujya urya kacu ngo Telefone me niba yarampamagazaga iya mugenzi we, niba byaragenze gute naramubuze. Ukuntu bimeze, nta muntu ujya urya kacu ngo gahere. Tugende tumwe tukadusubiza amafaranga yacu, ituruze ntiyazidusubiza niyanga. Ahubwo tubanze tubeshoninge kari tugende twagiye. Kandi wiwe. Komeye. Ye baba we, ntibikunda we do, n'uyu nguyu niwe nakubwiraga. Oya se. Niwe nakubwiraga mani, niwe wandiye isambu yose, ndakurahiye Yesu we. Koko se byari Uransubiza ibyanjye noneho, dore uko wigize, uransubiza ibyanjye, umva, uransubiza ibyanjye. Oya, mbwira, Uransubiza ni uyu n'ubusugi nguyu. bwanjye mani, uransubiza n'ubusugi bwanjye. Reka reka, ntabwo byakunda rwose, uransubiza ayanjye. Umva uko wigize. Cisha Izina make, ryawe cisha make turabukuraho neza kuri kwijijisha, ariko utanze ntabwo unyibuka, uri imbere yo mu rugo nkagucaho kajya. Bakwita? Ntabwo wibuka ahantu twagiye gusangirira ukanjya n'amaturu nkaguha windeba n'amafaranga n'ubwo uzampa waba perime ye. urapfa. Yesu we, ibi na never never ever, urayansubiza. Cisha make Ibyo tuganire. wigize urayansubiza. Cisha make tuganira ndi mu kazi. Ariko Dusubiza se- amafaranga cisha make kubera yacu, iki? dusubiza amafaranga yacu. Wowe. Witwaza Tugende. ukarya amafaranga y'abaturage. Wenda ufunge amafaranga aba ari menshi shaba yatuvune. Wowe turaziranye. Uza amaturu umuntu waba. Uziranye nande? Uziranye nande? Muranzi. We ntabwo muziranye, njye nanjye ntabwo tuziranye, ntabwo Mwakomeje unyibuka. mugatambuka. Ntabwo unyibuka. Mwakomeje mugatambuka. Tujya. Umva, turakizwa n'ubundi buyobozi. Amafaranga yacu, amafaranga. Turaziranye wa mukobwa. Icyubahiro tubishyire hasi, n'undi umupolisi urya ruswa nta cyubahiro. Nta cyubahiro umugomba. Ufite ibimenyetso n'ugomba. Hey, cyane. None se amafaranga nayaguhaye kuri telefone? Sinayaguhaye kuri telefone, sinayaguhaye cyane. Umva, najya no gusaba historique, ntabwo kugoye, si 15,000 hejuru y'500,000 ngo urampa perime. Abapolisi barya ruswa. Ariko si binikira. Uri kwica akazi nka bakobwa. Kuri ruswa nta cyubahiro Akazi. Nabwiye ngo ntabwo muri ibinyabiziga. Turakica, turakica kangahe se? Kariho ubora kici, kariho ubora kici, turakica kangahe? Duha amafaranga yacu. Duha amafaranga yacu. Ngaho dukubite, ngaho nkubita, nkubita. Kora icyo ushaka. Nkubita, ngaho nkubita. Kora icyo ushaka none. Nkubita noneho. Komeze muce hano. Urebe, ngaho ubwo noneho nkubita. Muzamuke. Wankubise. Jano, njye ntabwo ndi kubana namwe. Zamuka. Je. Jo, muzamuke. Muva hano, muri kwica akazi. Ariko agatonde twigeze n'ubwo nta mbwa tudasehere igikoma. Ngende, muve hano. Ntabwo birangiriye aha.